message. Congratulations, I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say, say you can never be the one, but God say, make I tell you say. Say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're sinner. Praise God. Never be all that I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord?
mufite imyaka byibura y'ubukure 21 bazanye ibyangombwa icyemezo cy'amavuko irangamuntu turasuzuma dusanga bose imyaka barujuje keretse abari batubeshye cyangwa abazanya yarangamuntu cyangwa byabyemezo ari tutavuze bakunda guhimba ntabwo hano hari uwafasha umukobwa cyangwa umuhungu wazamukuruye cyangwa se bya kera ngo ababyeyi bashakiraga abana ndumva baramenye barakundana kugira ubwo baza gusaba gusezerana uyu munsi bakabicaye imbere yanyu nigiye ko nyuma y'uko tubonye ko bose babyujuje natwe ibyo dusabwa dusabwa ko abagenzi bacu tubatangaza iminsi 21 ubwo 21 bagasezerana barabatangaje kugira ngo tujye turakosora iyo tujya gukosora ikinyarwanda harimo benshi bavuga bose bayobozi mwaratumanitse ntabwo tumanika bafite ingingo z'imfatizo zubaka urugo aya mbwira abageni bacu hano mwicaye muje gukora igikorwa gikomeye muje gukora gusezerana twavuga ko ari akaramata kuko ntawe uri gusezerana bati ni icyumweru kimwe nkagenda ni iminsi itatu mu myaka itatu ahubwo muri gusezerana ku mutima wanyu ubushake bwanyu mwumva ko ari akaramata muzabana igihe cyose harimo ababaciye intege babwira ngo mugiye kwishyiraho umugozi mugiye kwishyiraho cash power mugiye kubona urwo twabonye mugiye guhura n'ibibazo babaciye intege ari byo byose wari uciye intege niba na hano umubwira ati warabeshye babwiye ko ingingo ivuga ko ugomba gukundana mugafashanya ndetse mukanatabara ejo hano maze abageni ni umuntu waba uri hano ejo hano abageni bacu uzi ko yaje adakunze mugenzi we ashyira uturuge hejuru ndetse dusanga ufashe igipimo gapima abantu bagenda urukundo bafitanye uwo munsi n'igipimo cya turi aho yategereza ko ishyuwa cyazamukira rimwe niko nabyitse abageni barakundanye nibyo bazakomeza barakundane ariko iyo tugiye kureba tureba ejo hazaza ese uwo munsi yabakundanye bazakomeza ko niyo mpamvu itegeko ryongeye munsi gushimangira bishyira ko bagomba gukundana gufashanya no gutabarana kuri iyo ngingo ndagira ngo tube nawe tugaho gake iyo tuvuga gukundana ntabwo ari urukundo rw'uburyarya ni urukundo rwo gutuma umutima wawe nk'ubu ngubu abana bantu bicaye aha ngaha nagira ngo umbwire abageni bacu bongere barebe aho bishakiye bareba bamureba neza ngo arebe mugenzi we arebe ko ari we atamuburaniye nyuma nawe abwira impamvu ndabona bose baramwenyuye burya arimo kubwira ngo ni uyu nguyu ntawe ubwo ntacyo rero bambaza ngo se basanze ari utasetse none kubaza ariko bose baramwenyuye burya bavuze ati uyu niwe orijinali nashakaga ni byiza ariko nagira ngo mbaze abageni bacu iyo wicaranye na mugenzi wawe ku rukundo rwatangiye muganira buhoro mukaba muri kwereka ababyeyi umunsi hano n'abandi bandimwe n'inshuti nawe ndetse wabaherekeje mwari mwana abanye neza murabona bitari bitanga ese uyu munsi iyo wicaye na mugenzi wawe umusore uwo mukobwa uribaza ko ari inde mwinjiye hariya mu kanya saa saba n'igice mwitwa umuhungu n'umukobwa mu kanya murasohoka saa munani n'iminota witwa umugabo n'umugore ubuziraherezo utazongera kuyikuraho kabone n'aho wanyirutse iryo zina kari kwambikira hano mu kanya buri gihe dushaka kuvuga iki dushaka kuvuga yuko hari ibyo wakora nk'umuhungu hari ibyo wakora nk'umukobwa hari ibyo wakora mu buzima bwanyu uyu munsi birarangira mugiye gufata resiposabiriti mugiye kuba abagabo mu rugo mugiye kuba namwe abashobora gushyingira n'abandi ndetse n'abahagarara abandi mu bukwe wafata ijambo aho bati ntabwo ni bwiza ariko uyu munsi aya mabwire wowe wicaranye nawe urebe ku ruhande ujye umwitegereza ujye umurebe uwo muntu ni uwawe umurebe uwo muntu si uko uzi kwigisha ibyo ufite mu kwigisha ibireta kumutereta cyane uzi kuri mwiza cyane ufite amafaranga kuri iyi nzu y'umukara ahubwo ikintu ugomba kubaha nk'uko muntu wicaranye uwiteka niwe kugira ntawe baba bandi bose uwiteka niwe barashobora kuganira n'umubare nawe
umuntu agomba kumwubaha mukabana mugakundana kugira ngo umwe aza yenda ari ubute kumuhamagaye atari yareka za divorce tuzakuvugaho nabyo rero tugomba tugomba gusezeranya abantu bagiye badahuje igisanira cya bugufi kiza igisanira cya karindwi impamvu ni iyihe ntabwo uzakwira kujya gusezerana n'umubyara wawe gusezerana n'undi wa hafi mu muryango abenshi mu siyansi bari bavuga ngo babyaranye babyarana n'ibicucu simbizi ntabwo urabyize ariko tuba tureba icyo bita sosiyete nyarwanda babana bazavuka ese baba ibintu bagiye gusezerana nibagirana ikibazo bitabazanira hari uwo bazatuma urukiko ni umurenge ni hehe ariko urukiko rwa mbere ruzabafasha no mu muryango ese tumara guteranya umuryango kuko twarabonye umubyara n'undi tuzafashwa nande aho uzadufasha bizaduteza ikibazo kuko dufite ibyo tutujuje twakozemo amakosa niyo tubwira yuko ntawemeye gusezerana na sebukwe cyangwa nyirabukwe kabone niba ubonye umukobwa yaba ari mwiza wa mugabo we uramutse ugize umuryango none abana nawe birakureba ariko ntabwo biba gusezerana imbere y'amategeko kabone wa mukobwa nawe usohoka aba ari mwiza adafite isezerano ugize ibyago ukabona umuhungu we ntabwo biba gusezerana na sebukwe iyo ngingo irabitubuza ejo tuzagira ngo twabonye akanya ndabizi ko dufite abasirimu waba ufite n'ubundi ujyanye umuhungu we ntabwo yari abasirimu asa ariko nta mategeko ibikwemerera intego y'ingwe tubwira yuko tugomba guhana ibitunga urugo madamu mu kanya uri madamu nkuze kugira ngo niyo ngombwa bafite ibyarenge hari ikiguzitira kuba wafashanya na mugenzi wawe gutunga urugo urugo ni urwanyu ugomba kurutunga rukagwiza imico myiza ndetse mukanabana neza mukabyara mugaheka mwese mufatikanyije mu rugo rwanyu kubera yuko ntawe muzaba murusiganya niba uri mu rugo mukaba adahari ntibizabe udore rwa rugo rwa wa mugore ntibizabe ngo urebe urwo rugo mugore ngo dore ko ari rumeze nawe uzaba uri umugabo mu bitekerezo mugore adahari nawe uzakore nk'uko umugabo yakoraga urugo rwacu ukomeze utere imbere hari ingingo zimwe zimwe tujya tujyaho ariko ndabona bagenzi ajya nkunda gutindamo cyane ingingo zivuga ibijyanye n'ubutane reka nabirekeze kujyaho nyuma tuba tugiye kubisha ibyateza ubwo bwa butane bimwe na bimwe ari nabyo bikomeye ubu ngubu tuba turiya icya mbere ni imitungo imitungo iri gusenyera benshi bajye ni aya mabwire niyo twabivuganye nawe ubwiye kugira ngo tuzasenyerwa n'imitungo ibintu birashakwa ahubwo wowe wumve yuko imitungo mu byo kwishaka ni mugenzi wawe aho mwicaye ubwo ufite n'ubuzima cyo kintu cya mbere ibindi byose nzabishaka bivuga ngo uyu mwana ni uwa kanaka niba utaba mu bisubizo ngo hariya ngiye kwicara ngarame ngiye ibya hariya wumve umugabo ni uwa kanaka ngiye kujya hariya bazandera ibintu byose nzabibona aho bavuga ngo ngiye gusezerana na mugenzi wanjye kujya mu byo ushaka bizatuma natwe tumera neza kuko imitungo ni ibintu twe dushaka kuko n'ibifite neza bigakenera bikagenda ari byo nzagarukamo nk'ababwira ngo niba amakimbirane agiye mu rugo iterambere rirahunga amakimbirane byose yabonetse mu rugo muzamenye ko ntacyo muzageraho ahubwo muzagere ku buryo mugira urukundo mukundana mu rugo na rya terambere riza ribegera rishaka kugira ngo rikurikire ivangamutungo rusange ubwa kabiri n'ivangamutungo muhahano ubwa gatatu n'ivangamutungo risesuye bivuga iki rero tuba turebe ivangamutungo rusange ni igihe muza kuvanga byose mufite byaba imyenda n'ibyo mutunze byose biraba ibijyanye nawe mabwire bifite ibyiza byabyo nabyo bikagira n'ingaruka zabyo ariko uyu munsi ni muvanga nawe mabwire ngo byose ukunze gutinya madamu iyo myenda urabona umugabo yambaye iyo nkweto n'usanga amaze kuvanga ejo uzayambare nawe uze kwitemberera nta kibazo uzamubwira ni wumva iyo kanzu yakujyamo rwose wakambara neza kubera nawe uzagakenyere wiyizere nta kibazo iyo kanzu nawe izaba iyawe nta kintu muzamutarore abagore bakunda gusakame nafata agasakame agashyiramo ibiceri nawe akajya agatembera natwo ntuzakure ngo agasakame kange oya nimba uza kuvanga umutungo ijambo yanjye aba ari sigari yaranzuye mu gaseke yatubikiye kuko murabona umwitwa ko uvanze byose
ivanga mutungo muhano icyagihe ibyo mufite uyu munsi biwese nibye kugera isa nubwo badaguhereza inka wowe cyangwa ntago mugenzi wawe kubazaho ngo niyacu turebyo ya ariko namara kuzamura ikiganza akarahira ivanga mutungo muhano ibyo muza kubona byose nijyane umurimo ibyo tubyumve neza bya bindi byose wari ufite ibyawe mugenzi wawe afite nibye ari byo uza kubona muvuye aha ngaha bakurahira ijyanye umwembe icyo gihe rero ivanga mutungo muhano bikavuga ko ndetse uwo wahisemo abanza kuvuga ibyo atunze ariko bya kenshi bikunze gukoreshwa abantu bafite ubushobozi bwinshi bafite ubushobozi butandukanye bombi ariko burimo n'ikibazo bujyakenshi niba ufite ubushobozi bwo utunze byinshi ariko urimo imyenda myinshi bizaba ko afite byinshi ariko nta myenda afite akabona ko ya myenda yawe ishobora kuzatwara n'ibyo mutunze byose icyo gihe usanga kenshi bafata ivanguramutungo risesuye kugira ngo niba ibyo umwe bigiye bizereza abatuye abenshi ko bumva ko bivanguye kandi nibyo uburyo bigomba kuba ni ukuvuga ngo byose mugomba guhuzaho mirongo itanu ku ijana mirongo itanu ku ijana niba ari ukurya mirongo itanu ku ijana iyo ari umwana w'ishuri mirongo itanu ku ijana mwese mumuza ariko siko bikorwa tubivuga amagambo ariko ababihisemo baba bafite uburyo bazabikoresha baba babizi niko umutungo tugomba kwicunga mu buryo butatu abenshi babihisemo niba hari uwaje kwibuka cyangwa se kuganira mugenzi we basanga hari ibyo yahinduye arabyumvira mu ruhame rw'abenshi imirimbere ku babihisemo kubera bazaba kubabwira imbere y'abandi babwira ko uburyo bahisemo ya ngingo ya nyuma nshaka kubabwira ni ijyanye n'uburyo bwo gutandukana uburyo bwo gutandukana ni bubiri ariko njye nemera bumwe gusa uburyo nemera ni ugutandukana kubera ubu witeka niba uwiteka aguhamagaye uramwitaba nta buryo buburana ku isaha ku munota aho mwavuganye ntabwo uzarangira wa mugenzi wawe uzamutandukanye azihangane azishumbusha azihangane kirabo ariko ubwo nibwo rwatuma abantu batandukana ku buryo nemera ariko ku buryo butemewe rimwe n'amategeko twagombye kwamagana zose abanyarwanda icyo bita divorce itandukanye ku bw'amategeko divorce mujye mwumva icyo kintu kwanza ku kiremereye n'uburyo kimeze muri sosiyete nyarwanda ahantu hababaje ni uko muri sosiyete nyarwanda iyo utambutse watandukanye uratambuka umugabo wambaye wa mugabo wananiwe n'urugo sinzi namuhazanye n'aba pare na ba marene ayo nk'uko ufite pare na marene marene na pare rwose nawe yasubiyemo birababaje turaheruka dushyingira mwohereje abagenzi we ngo ubonamo udushyingura twapfuye abenshi nta nama mukigira ese kuki umuntu aguhitamo kuri marene nuko aba azi ko ufite icyo kurusha uri pare nuko afite inama uzamugira bamenya nibaza reka nihere urugero ujye uwanjye naramubwira ariko se ubuzi n'abana afite ntabazi yarashyingiye nta kibazo ariko se nk'uwo muntu utaza no kwigira nabwo azitije bimeze bite mu rugo nabwo ni ikibazo aba marene bavugurure gahunda kandi natwe dufite ikibazo dushaka ba pare bishoboye ba marene bishoboye ufite veyo tuza kubonwa hari abukwe nta kodeshe ibindi uzahamagara afite urundi rubanza anyitabe ariko ntitureba urugo ruzadufasha rukomeye bagende beza rero nagira ngo mbwire akandi kantu ka nyuma muzirinde cyitwa umukomisiyoneri mu rugo rwanyu umukomisiyoneri si wawe uri muri imodoka zawe cyangwa ubutaka niba wawe uza kubwira amagambo utamutumye mu rugo rwawe mbonye umugabo wicaranye n'abakobwa abakobwa bari kumwe n'umugabo mbonye aho kubwira byinshi iyo umuhaye icyuho aragusengera ntabwo uri uzamuye kuko ntabikutumye mureke mujye mwicara muganire kandi ujye mu mwanya urugo kugira ngo uganire ibi nabyo biradusengera ko nta mwanya tugira umwanya wo kuganira mu rugo uriyo uvuye ku kazi uri yagiye wasohotse wagira ngo murakwitana nta mwanya mubona wo kuganira n'ufite umugabo ucuruza wenda ariko urugo ni ibiganiro bibahuza kominikasiyo yakorewe ahantu hose ibintu byose birahuza nayo mbashimire abayobozi babyara iyo umuntu akobwa tubaha uburenganzira mu kanya mwari kurahira bwo kubyara umuntu yiga kubyara abana ibihumbi bibiri rwose ni mukinnyi irangamuntu ugeze uzandika uzaza mwandikira ibi bibiri ni ubuzana by'abana bawe nzabashyiramo mujya mubwira ngo wajya ngo bemere ko mubyara batatu ntawe ubivuga nta tegeko ribyanditse ariko baraba ngo uzabyara ubyirute aho ushoboye kurera murakoze cyane bashobora gushyingirwa atarangije imyaka y'ubukure yababwiye imyaka makumyabiri n'umwe byibuze abana yirengeje nta kibazo hanyuma dufite abageni bagera ku kwezi zigera ku icumi hano ni icumi
Kandi ubasha amagara amategeko, nemeje ko kuba bashingira nk'uko amategeko abiteganya.